Wowe na Rero. Njyewe bagufungiye mu mazi cyangwa muri toilette. Twari babiri. Njyewe? Wowe nyine, wowe mwarwanaga, wowe mwarwanaga utangiye kwiruka. Bino bintu biri funny, ndabikunze. Muze dukine ahubwo namwe. Ivy, wasaze. Muze dukine, ni byiza yewe. Ntabwo ubabaye? Oya. Urakaye? Oya, ntabwo ndakaye. Mwagiye mu Ntabwo ndakaye, ni byiza, muze dukine. Wagira ngo ni ubwa mbere aje kuvoma. Waturutse hese urohe? Nta kintu mbaye yewe. Umuntu wa nyawe nta kibazo afite. Nta kintu mbaye. Ntukore kwigira umwana kwa fani. Arababeshya, muze twikinira. Ese kuki waje hano? Mwaye tugakina. Kuki waje hano? Mwaje merekeje Emena. Imbarata, imbarata, ngo wavuye he? Nirwana. Ahantu wajya ureka kurwana. Ureka cyumba cye cyabanyanze. Data, umwana wo kwa fande, umwana Ari wo kwa fande. kubabeshya yewe. Okay, none se rata sha, uri mwiza, umva ufite ubumwe bw'abazungu. Muze twikinire rata, njye nta kibazo mfite, Eme arakabije. None se tubwire. Wagiye mu Ntabwo uri uw'inaha? Uva hese? Mba muri Amerika. Nyambo, uyu mwana kuko yangaha. Ntimukajye njyewe nziranye n'icakarafa nkamwe gusa. Ariko Eme nawe uzi kwirarira. No muri Amerika cyane, ukajya uri mugenzi wayo. Ndagiye. Ugiye he? Nanjye nzajya. Niba batanjyana barajyana rero. None se bino bintu Bajyane nibyo rero rwose. mwirirwamo? Nsigarane. Umva. Nta sha, nabikunze. Sha Eme, aho ariho hose aturuka n'umwana mwiza, nta n'ahantu muhuriye wowe. Byose kubaho n'umwana mubi. Urabona se musa? Urabona niba ava muri Amerika akaba ameze Ka eme kari katwemeye aho ngo ni. Umwana wo muri Amerika yiga twikinire. Afite n'imisatsi y'umwana. Ariko umwana ari funny, arashimishije. Yiga twikinire rata, Eme yari gutwara cyane. Umva, none se niba uva muri Amerika, uva hahandi tujya tubona mu mafilime nyine haba ibizu bitangaje ukuntu. Iwanyu nta mazi ameze nk'ayahaba? No, ni ubwa mbere nyabonye asa gutya. None se iyo misatsi? Aho haba amazi yo muri pisine. Reba sha imisatsi. Ariko se kuki asa shokora? Turiya ni uduki? Ni braces. Iki? Braces barabirya. Ariko wivugana n'abo baturage. Kandi zimeze nka senyenge. Wagira ngo ni senyenge n'amabati yambaye. Ariko Eme nawe ufite imishiya ego. Umuntu w'umwana uvuye muri Amerika ariko muri aya mazi uba naje arware arebe. Yambaye senyenge. Nawe gutuma yigaragura. Umva, ari kubabeshya, ntabyemba. Data, data. Mwumvise biva kuri ayo jerekani yawe. Nanjye ndi uwino nkundanaga. Murakunda. Ukomeze umufata uko wiboneye. Eme, wareka. Ntabwo uratoza wowe. Tuzaba inshuti zawe. None se ibyo ni ibiki biri mu menyo? Braces. Braces. Ntabwo wamfunga. Yambaye senyenge. None se uzi ibijumba? Iwacu twatetse ibijumba, uze kuza no kugura. Ndazi Eme. Nawe ushaka umwana w'abandi Eme arwaye inzobe. Nawe tuze kugenda baduhe ngo ibijumba. Akariya karimo kigeze seyikuni y'inaha ngaha. Eme se arakwemerera? Habaye inshuti urambaye. Eme ntabwo Twabaye yakwemerera. inshuti we. Inshuti y'umukobwa wo muri Amerika. Umva rata turi Yenda inshuti. ngenda mutereta. Uretse nta mare ahaba. Data, waretse nkagutereta. Amaki? Waretse. Ariko nawe wigize gapfizi w'inaha muri karitsiye. Gapfizi si umukobwa tuvugishije ukuri, umukobwa. Ariko se reka mbanze mbabaze ko nshimye ko muvuga ururimi rumwe nk'urw'ihene, umwana muzamuvugishije aka ngaka kasheze kashingoye. Ngenzi yakongereza we, narize, uri kumva, narize, ntabwo ngiye niga. Byakubuza guherekeza abandi se aho ubonye umwana uturutse hanze, umwana wimereye neza, uteye, ufite imiterere nk'iyi ngiyi, ufite uruhu rw'abazungu, batangiye kumwiperekeza imbere. Ariko ateye nka.